Nongeye kubaha ikaze kuri ya YouTube channel y'Abanyarwanda, ariyo Rwagasabo News, ikomeza kugenda ibagezaho amakuru ari kugenda acaracara cyangwa se ari kugenda atrendinga hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga. Kuri uyu munsi wa none, ku iki cyumweru, umugabo wahoze ayobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariwe Donald Trump, bongeye abagizi ba nabi kugerageza kuba bamwivugana bamusanze iwe mu rugo muri leta ya Florida. Kuri uyu munsi rero ku cyumweru, ubwo yari ari mu rugo n'abashinzwe umutekano, arimo arakina golf mu rugo iwe mu kibuga cya golf, umwicanyi yagerageje kuba yamurasa ariko nyine ntibyamuhira. Uwo mwicanyi akaba yafashwe, ubu tuvugana akaba yagejejwe mu butabera. Abantu benshi rero bakaba barimo baribaza: ese ibintu byaba bihuriye he, cyangwa se byaba ari ibintu arimo arapanga kugira ngo bibashe kuba byamworohera muri politiki ye yibereyemo, cyangwa se mu mipangu runaka arimo arategura, cyangwa se ni abantu bashaka kumwivugana batamukeneye ko yakongera kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika? Bikaba nabyo byashoboka, kubera ko no mu cyumweru gishize hari abandi bantu nanone bagerageje kuba bamwivugana. Ibyo bintu rero umuntu kugerageza kubihuriza hamwe ugasanga ni ikintu kiba kigoye cyangwa se kiba kitoroshye kucyumva. Nk'ubu bari bamutegeye mu kibuga cye cya golf iwe mu rugo ku mwobo wa gatandatu, bagira ngo nahagera nyine kumwe bagenda batera mesure nyine, bakagena imyobo imipira ya golf igomba kwinjiramo. Bari bamutegeye ku mwobo wa gatandatu kugira ngo aze kujyayo agiye gutorayo umupira, bahita bamurasa. Gusa abashinzwe umutekano babonye umunwa w'imbunda, bagerageza kuharasa. Baharashe nyine, wa mugizi wa nabi wari wihishemo aba avuyemo ariruka, avuyemo yirukanse bityo agana ku modoka yari yamuzanye, bahita bamufata bamushyikiriza inzego z'umutekano. Ubu arimo arabazwa impamvu anakurikiranwa, gusa nta kintu na kimwe arimo arashaka gutangaza kijyanye n'igikorwa yari agiye gukora se n'uwaba wamutumye, kuko we ku giti cye nyine ibyo arimo aratangaza aravuga ko ari we ku giti cye nyine tu wiyohereje, wumvaga agomba kuba yamwica ko, ariko ntari gushaka kugaragaza uwaba wamutumye uwo ari we. Ayandi makuru rero muraza kujya mugenda muyakurikirana kuri Rwagasabo News. Tubifuriza ishya n'ihirwe. Bakoze subscribe mwarakoze, ndetse n'abatarayikora namwe iki nicyo gihe cyo gukora subscribe. Turabakunda kugira ngo mujye muhora mubona inkuru zacu tugenda tubakorera. Ibindi Imana iduhane umugisha, turabakunda cyane. Hasta la vista, tubonane mu nkuru zacu zindi zitaha.